Krista kuzwa abavandimwe mu kiganiro cy'ubushize nakoze ku mabonekerwa y'ikibeho mvuga cyane cyane ku butumwa bwatanzwe kuri 15 z'ukwa munani mu gihe cya 1982 navugaga ko ubwo butumwa bwari buteye ubwoba ko bwari n'ubuhanuzi bukomeye noneho mvuga ngo iyo tuza gutega amatwi ubwo buhanuzi bukumvwa ahari ibyago twagiyemo cyangwa twagize ntabwo byari kutugeraho maze gutanga ubwo buhanuzi rero nako aharangiza naravugaga nti burya ubuhanuzi iyo butangwa abantu bo mu gihe cyabwo baba bari kumva ko ari bo bugenewe koko ariko impamvu ari ubuhanuzi ni uko buri gihe bugenda bwuzuzwa bitewe n'ibyo abantu bari kubamo icyo gihe muri iyo kiganiro sinabonaga ako kanya aho ubuhanuzi w'1982 ahubwo ari buhuye n'intu twari turimo kwe twumvaga twari turi mu mahoro mu mudendezo mu munezero ukibwira ko nta mpamvu ubwo buhanuzi buteye ubwoba bwagombaga kubaho ngerageza gutanga ikiganiro nahamagaye n'umuntu umuvandimwe wanjye arambwira ati nyamara ati ibyo wavuze uvuga ko utari warigeze ubona imirambo y'abantu biswe n'ibiki byose ati ndabyumva kuko icyo gihe biba muri za 59 wari utaravuka twe twari turiho twarabibonye ati ariko noneho biriya nabyo bya 1982 ntabwo ari ubuhanuzi bwikubise gutyo gusa ko bwari bufite ukuntu buri kuburira abanyarwanda bariho kiriya gihe ati abari bafite amaso mazima babonaga ko ari ubuhanuzi bufite iyo bugana ati iyo abategetsi baza kumva ubwo buhanuzi kiriya gihe ati wenda n'intambara ntiba yaratewe 1999 ati wenda jenoside ntiba yarabaye wenda n'abantu ntibari guhunga bigeze hariya kuko bari kumvira ubuhanuzi noneho bakagira ukuntu batangira ibyo byagomba kuba icyo gihe ikiganiro twagiranye rero ansobanurira ko muri kiriya gihe guhera muri 79 kugeza muri 82 hari hariho ibintu byo gutangira kurema imitwe y'abanyarwanda bari barahungiye cyane cyane mu Buganda bagenda bishyira hamwe basa nk'abari gukora ikintu kimeze nka politiki bati twishyire hamwe sarebe ukuntu twataha maraza kumbwira ati 1992 habaye agashya tuko abanyarwanda birukanwe mu Bugande n'ubutegetsi bwa Milton Obote noneho benshi bajya muri pariki bati harimo n'abariwe n'inyamaswa mu Rwanda bakavuga bati ni abagande bavuga ikinyarwanda abagande bakavuga bati ni abanyarwanda basubira iwabo abo bantu bahera mu kera gati ku buryo baje kuba imbarutso yo kurema umutwe w'abasore binjira mu ngabo za Museveni ukigiye bari inyeshyamba ati zaje kugira ubwo nyine zigera ku butegetsi nsanga ayo makuru ari ubwa mbere nyumvise ariko nk'uko bisanzwe ibyo byumvise biguha imbaraga zo gushakisha uti ese nibyo ese iyo umuntu arakabya ese iyo umuntu wenda ari kugendera ku byamubayeho wenda agashaka kubigira rusange ariko mu gukora ubushakashatsi bwanjye rero ibyo naje kuba nibyo ngiye kubagezaho naza gusoza nsubiza ikibazo wambaje ngo kuki abategetsi cyane cyane abanyagitugu badakunda ubuhanuzi cyangwa se abahanuzi ese ubuhanuzi uri kuba kino gihe mu nce zinyuranye no ku buryo bunyuranye umuntu yabuha ireme ese abategetsi kino gihe babwakira bate ni ikiganiro kigufi nifuza ko tugirana tukavuga kuri ubwo buhanuzi kuko hari ukuntu mu by'ukuri butureba ubwo nafashe umwanya urumva Bikira Mariya yatangiye kubonekera abana mu gihe cya 1981 kugeza mu kwezi kwa 12 nibwo yabonekeye mbere na mbere nyine Alphonsine Mumureke akomereza ku bandi bana muri 1982 15 z'ukwa munani yatumije abantu bose ngo baze kumva ubuhanuzi baze kuza kubona uko yigaragaza aho kugira ngo uwo munsi w'ibyishimo ahubwo uwo munsi yigaragaza afite agahinda gakomeye cyane ari kubwira abantu ati murekeraho gusengana gusengana uburyarya murekeraho ngaho kubeshya Imana ngo murasenga kandi mudasenga nimudakundana mugiye kubona ibyago n'ibindi rero ubwo abana babonaga
imibiri y'abantu babikiwe ku misozi, amaraso, imitwe icibwa, ijuru ryacuze umwijima, abantu bari kuribwa n'ibisimba, noneho abana byo babonaga byose ni nibyo binini cyane birunzemo abantu by'abantu abana babonaga byose birushaho kubatera ubwoba, bakibaza impamvu Bikira Mariya ku munsi we wa Asomusiyo, umunsi yajyanyweho mu ijuru, aribwo yahisemo kuza kubabwira inkuru nk'izo ngizo z'incamugongo. Ubwo yabivugaga abana bagahekenya amenyo, bagahinda imishyitsi, bakikubita hasi, mbega ari ibintu biteye ubwoba. Ubwo rero nasozaga mvuga nyine ko ibyo bintu byabaye bwari ubuhanuzi bwaje kuzuzwa mu ntama mirongo icyenda na mirongo inani na mirongo icyenda kugeza muri mirongo icyenda na kane, gukomeza imyaka yose yakurikiyeho. Yewe n'uno munsi ubona intugunda z'intambara z'inzangano z'induru bigikomeza, noneho bigatuma rero tujya navuga nti iyo ubwo buhanuzi bwabereye Kibeho bwuzurijwe mu mateka yacu tubibona. Ariko sinashobora kubihuza n'ibyo bihe uko byari bimeze, kuko mu by'ukuri ntabyo nari nzi. Tujya nandi muri sogonderi koko nibyo, kuko twarabyumvaga ko hari intambara mu Buganda, twarabyumvaga ko abantu harimo hasenywa hirya no hino, ariko ntabwo washobora kubihuza n'amateka y'u Rwanda. Dore nibyo nabonye mu bushakashatsi bwanjye. Guhera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda, impunzi zari mu Buganda ngo zatangiye kwisuganya, cyane cyane impunzi z'ubwoko bw'Abatutsi zatangiye kwisuganya mu kintu zise Rwandese Alliance for Nation, oya nako ngo Rwandese Refugee Welfare Foundation, ni ukuvuga ngo impunzi z'Abanyarwanda zikoze mbese fondasiyo, ishyirahamwe ryo kureba ukuntu zarushaho kubaho neza, RRWF, RRWF muri make nyine y'iryo cyangwa igihe ryavutse icyo gihe. Noneho rimaze kuremwa mu mwaka wakurikiyeho muri mirongo irindwi n'icyenda magana cyenda mirongo inani, icyari Rwandese Refugee Welfare Foundation rihinduka Rwandese Alliance for Nation Unity, ikiswe nyine RANU. Iyo niyo magambo tugiye kumva ngo ya RANU. Icyo tuba tuzi ni uko byabanje kubishyira hamwe yo kwibaza ukuntu nk'impunzi zarushaho kubaho neza zikishyira hamwe. Iyo RANU rero imaze kuvuka guhera muri mirongo icyenda na rimwe, nako igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na rimwe, umwaka nyine ibonekerwa ryabereyeho ryatangiriyeho mu Rwanda, ngo abasore benshi b'Abatutsi binjira mu nyeshyamba za Yoweri Kaguta Museveni warwanyaga ubutegetsi bwa Milton Obote. Noneho Milton Obote atangira kumva ko ba Banyarwanda za mpunzi zakiriye mu Bugande arizo zayobotse umutwe wa Yoweri Kaguta Museveni uri kumurwanya. Ariko icyo gihe murumva ko bari bake nyine, bari bamwe batinyuka mbere twe tugiye gufatanya na bariya, abandi benshi bumvaga hari ndetse bitanabara, cyane cyane ko bari bumvaga no gusubira mu Rwanda hari byarabaye inzozi, kereka abari bafite nyine amatwara yo gutekereza kugarura muri gahunda, kugaruka cyane cyane muri gahunda yo gufata ubutegetsi. Byaje kuba ngombwa rero ko ngo hatangira kuba ikintu cyo kwijundika umunyarwanda wese uri mu Bugande, cyane cyane umunyarwanda nako umuntu wese uvuga ikinyarwanda. Mu gitangaje rero, benshi muri abanyarwanda bari mu Buganda ngo bari abahinzi, bakongeraho bati bari abahutu. Ibi mushobora kubisanga mu gitabo cya Ndiragi Shawua, cyari igitabo kirimo abantu benshi banditsemo Exilés, réfugiés, déplacés en Afrique centrale et orientale, Paris-Cartara, 2004. Igitabo cyanditswe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kane, kivuga ngo impunzi, abimukira, impunzi, abimuwe,
bo muri Afurika yo hagati n'iy'Iburasirazuba. Muri iki gitabo rero nibwo Andrei Gishawa, umwanditsi uzwi cyane hamwe na bafite kucyandika, agerageza gusobanura nako yatweretse n'uyu usobanura ibyabaye icyo gihe. Muri ayo magambo make ndi kubabwira, ni igitabo kinini kiri mu iyo shapitre, cyane cyane kubera urupapuro rw'119 niho agumya gusobanura uko ibintu byari byifashe. Ngo abenshi rero ngo bakaba bari 9 ku 10 by'abo bantu bavuga ikinyarwanda bakaba bari abahinzi, akongeraho ngo b'abahutu. Ni ukuvuga ngo rero burya bwose mu Bugande hahora hakoraniyeyo abantu benshi cyane b'abanyarwanda bajyanwa no gushaka imirimo, guhinga n'ibindi byose. Abari igihe tibuka na pizimba yabaga ngo huko nagiye i Bugande, ngo huko nahize i Bugande, benshi bajyaga rero bagiye kwishakira imirimo. Icyo gihe ariko bimaze gukomera nyine, Milton Obote amaze kubona ko mu bamurwanya harimo abana b'impunzi z'abanyarwanda, ngo atangira gushakisha impamvu yo kwirukana abanyarwanda. Ahantu rero haje byaje kwimbarutso muri district ya Mbarara hariya neza hejuru y'u Rwanda, ngo haje kwicwa abantu babiri bari baje kugenzura uburyo ibintu byo kwiba byari byabaye mu nkambi. None abantu babiri ngo bicwa na n'insoresore. Nyuma rero urubyiruko nyine rwo mu ishyaka rya Milton Obote UPC ngo n'ingabo zihariye, ni ukuvuga ngo abantu b'insoresore baragenda rero ahari hari abanyarwanda bose ngo batwika amazu yabo, ariko ngo ubwoko bw'abanyarwanda, ati bari batuye hafi y'umupaka, ati rero batwika amazu yabo, habonekamo abicwa, habonekamo ibintu byabo byose birafatwa, imyaka yabo iratwarwa, noneho utuzu twabo twose baratwika. Abo rero ngo baje guhunga bava mu Buganda, benshi muri bo bahungira muri pariki y'Akagera. Aho ngo hari inkambi ebyiri, yari ihitwa Mahega ni mu majyaruguru y'u Rwanda, ariko hari indi nkambi yari ahagana hepfo ngo yaho ngaho. Bose hamwe mu by'ukuri abantu bari bavuye mu Buganda icyo gihe ngo barengaga 40,000. Ubwo ngo ntabwo ari abantu batanu si icumi si igihumbi, ni 40,000. Birumvikana ko bari benshi. Bakatubwira rero bati mu Bugande bavuga ko birukanye Abanyarwanda. Bati ubutegetsi bwa Habyarimana mu Rwanda bukavuga ko ari Abagande bavuga Ikinyarwanda. Barongo za nduru zacu za ntambara zacu zavuga Ikinyarwanda, ese n'Abanyarwanda, ese n'Abanyekongo, ese n'Abagande, ese n'Abanyarwanda, ese n'Abarundi, ese n'Abanyarwanda. Murumva ko cya kibazo ntabwo gitangiye uno munsi, muri za 80 cyariho. Abo bantu rero ngo birukanwe icyo gihe mu 1982, noneho benshi bajya muri iryo shyamba muri pariki. U Rwanda rwanga kubakira ruti ni Abagande baduteye. Abagande nabo bati Abanyarwanda basubiye iwabo, bahera mu Cyeragati. Ngiye kiza kugira ngo umushyikirano wabaye na MSF na n'ishami ry'impunzi ngo baza gusubizwa mu Bugande, ariko abenshi muri bo cyane cyane ab'insoresore bagirushaho kugira uburakari, noneho biyemeza rero kwinjira ku bwinshi mu mutwe wa Rwigema mu ishyamba, mutwe wa Yoweri Museveni. Muri bo nyine harimo ba Rwigema, igihe batangira rero kwinjiramo bafite ikintu cy'uburakari n'ubugome, bavuga bati mu Rwanda iwacu banze kutwakira, reka turwane natwe tuzasubire iwacu. Uwo muvandimwe amaze kubimbwira nanjye kubushakashatsi nabibona gutya, byatumye numva ko koko burya bwa buhanuzi bwa Bikira Mariya w'Ikibeho ntabwo bwari ubuhanuzi butariho inyama, bwari ubuhanuzi bwo mu gihe, bwari ubuhanuzi bubwira abatiyesi bati nyabune muramenye, mukanura amaso murebe neza, kuko mushobora kugwa
mu kibazo kiremereye cy'intambara ishobora kubagwirira. Impamvu byarushagaho gukomera ni uko kino gihe mu by'ukuri muri iyi myaka nta n'ubwo umunyarwanda yari azi ko habaho n'impunzi mu mahanga, bari babizi ntabwo bari benshi cyane, abari bakuze icyo gihe bumvaga nyine ari ibintu byabayeho mu gihe cyabyo, ariko uko wenda ukanavuga uti wenda abandi bariyongeyeho bazaguma iyo abandi nako, ntabwo cyari ikibazo cyari kiriho mu miryango, mu ngo, mu bavandimwe, bumvaga ari ibintu wenda bifitwe na bizwi na bake bafite abantu babo benshi, bafite abantu babo bahunze, ariko abandi muri rusange ntabwo byavugwaga cyane cyane ko no mu mashuri twigaga nta bibazo by'impunzi byigeraga bikomozwaho. Bari bahari rero, bari bahari ndetse benshi, niyo abantu birukanwa bakaza ari 40,000 kiriya gihe, ni ukuvuga ngo abo ni abashoboye kuboneka hafi kuri iyo mipaka, abandi benshi bari mu mahanga anyuranye nabo, ibyabo ntibyumvikane. Rero hakavuga ikibazo. Icyo gihe ubwo buhanuzi buvugwa, abari ku butegetsi babyumvaga bati, wenda baribwiraga bati abatsinzwe baratsinzwe, kuko birumvikana abagera muri 79 hari hatangiye kwirema iyo mitwe, nishyiramo ko abari ku butegetsi igihe mu Rwanda bari bashobora kumenya ibiri kuba, ariko kenshi abantu bari kwibwira ngo biriya byarangiye nta kizasubira inyuma. Nibyo rero ikosa nyine ry'abantu bafite ubutegetsi, bigatuma batanumva n'ubuhanuzi. Nyuma rero ibyakurikiye ubwo ngubwo ni uko izo nsoresore zabaye nyinshi zijya mu ishyaka ryo kwa Museveni, abandi nabo barushaho kugira uburakari no kurushaho wenda gukorera bashakisha amafaranga yo kureba ukuntu bakwishyira hamwe, bizaraho kurangira nyine intambara zitangiye. Ibyakurikiyeho abenshi twayibayemo twarayibonye kugeza n'uyu munsi. Cya kibazo cyanjye rero, kuki abategetsi muri rusange n'abanyagitugu by'umwihariko batashaka kumva ubuhanuzi? Ibi twabivuga kuri Herodi yanga kumva Yohani Batista akagira ubwo yemeza kumuca umutwe, ariko mu isezerano rya kera twabivuga, kuko isezerano rya kera muzabimubona ko iyo habaga hari umuhanuzi w'ukuri hakaba n'abahanura b'inyoma. Umuhanuzi w'ukuri yabaga abwira umuryango w'Imana ati nyamara murashyire nimutitonda, ibintu muri mudahindura ibi n'ibi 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 mushobora kuruhira kugira ibyago biremereye. Hagahita havuka umuhanuzi w'ibinyoma uvuga uti uriya muhanuzi arabeshya, nta kibazo gihari rwose, muhumure, muri igihugu hari amahoro, hari umutekano, hari umudendezo, nta kibazo. Urugero rufatika ni umuhanuzi Yeremiya witwa Hananiya. Yeremiya ari kuvuga ibyago bigiye kuba, Hananiya akavuga ati reka da, ahubwo warasaze. Ese akaba nabo birukana rwose, kubera ko bari kuvuga ibitanyura abategetsi icyo gihe muri Isirayeli, bigatuma babagirira umujinya noho bakabirukana, abandi nanone nyine nk'abandi Batisita bakabica. Ibyo by'ubuhanuzi nanone ushobora no kubibona no mu mateka ya Kiliziya. Igihe cyose habaga hari ikijya kuba nk'akavuyo cyangwa se abayobozi ba Kiliziya basa nk'abarangajwe n'iby'isi, nk'uko nyine bijya bigenda rimwe na rimwe, havukaga abahanuzi benshi bakavuga ati nyamara ivanjiri iri gutamba iri kubangamirwa, nawe nimurebe ukuntu mugarukira iyo nkuru nziza. Ibyo ngibyo mu myaka yashize twakwibuka abitwa ba Mutagatifu Francisco Assisi, abitwa ba Mutagatifu Dominico, bariya bashinze aba Augustiniani, Mutagatifu Yohani w'Umusaraba, Teresa w'Avila, ushaka wanazamuka rwose ukagera kuri ba Padiri Pio n'abandi nk'abo ngabo. Abo bose ni abahanuzi babayeho bari kuvuga bati nyabune Kiliziya hari aho muri gutandukira, murebe ukuntu mugarukira ivanjiri kandi muyikomereho. Sinjya kuvuga rero ko hari n'abagiye bitwa no muri Kiliziya ubwayo, kubera ko ubuhanuzi bwabo bwabaga babona ko ahari bo busa nk'ububangamye. Impamvu rero zagiye zituma guhera mu isezerano rya kera mu gihe cya Yezu na nyuma kugeza kuri uno munsi wa none, abari ku butegetsi bishyizeho ngo niko umuntu yabyita baba babandi b'abami bashyiragaho n'imiryango yabo bakabuhererekane
baba abarwana intambara cyangwa abakora za kudeta bagahirika ubutegetsi, abo bose ni abantu bishyiraho, ntabwo baba bashyizweho n'abaturage na rubanda ngo babatore babashyireho. Impamvu rero zituma abo banyagitugu bose badashobora kumva ubuhanuzi ngo babuhe agaciro, impamvu ya mbere kandi ikomeye ni uko bamaze kubura kugera ku butegetsi, bakora amabi menshi cyane mbere yo kubigeraho, bakaba barakoze andi mabi menshi. Herodi turabyibuka, yishe bose, yica n'umugore n'abahungu be, bya bindi byo kwicana baramubeye ndetse yicana sebo, ariko ushaka wanazamuka ukagera no mu gihe cyacu. Gufata ubutegetsi bikajyana no kumena amaraso, noneho amaze kuhagera ikintu cyose kivuze gikomoza kuri ubwo buryo, akumva agomba kumukuraho kugira ngo atagumya kubikumva mu mutima we w'umucira urubanza. Ntiyavanjiri nyine, yavanjiri ya Herodi yamaze kwica Yohani Batista, amaze kwica Yohani Batista, noneho agasigara yibaza ati uwo ni nde koko, ko ari njye ubwanjye wamwishe, undi muntu uri kuvuga ni nde? Mu ivanjiri ya Luka umutwe wa cyenda karindwi kugeza ku icyenda, ngo Herodi akajya yibaza mu mutima we, umutimanama ntabwo ushobora gutuza. No mu byiza uratuburira, nankaswe umuntu amenya amaraso y'umuntu, burya ntibakubeshya umutima we ntushobora gutuza na rimwe, umutimanama wo uhora umubwira ngo uwo nguwo ni nde, ko naherutse mwica akavaho, uwo wundi uvuga nkawe ni nde? Uwo nguwo ni Herodi. Bivuga ngo ubuhanuzi bwose buzira igihe cyabwo, bushobora kuburira umuntu ntabyite nako akabyumva, bikabyutsa umutimanama we kandi adashaka kuwumva, bigatuma avuga ati ikintu gishoboka cyonyine ni ukumukuraho, bikarangira ntibigumye kuvuga. Iyo niyo mpamvu ya mbere, kuko umutimanama we abashaka kuwugiriwe nawo ntumukundire, utamukundira akavuga ati ndagowe, none agashaka ibintu bishobora gutuma abirenga. No mu Kinyarwanda no mu Rwanda rwa mbere w'Ubukristo, aba bahanuzi bahozeho, noneho hari n'abo bahanuriraga bakavuga ati ese insinzi ni iyihe, iyo bavuga bya bindi bya Nyirabiyoro bati insinzi ni iyihe, bavuga ati insinzi ni uko ugomba kubigenza gutya na gutya, oya ibyo ntibishoboka. Abandi bajya bavuga bamagayane bavuga bati insinzi ni iyihe, ati ni gutya na gutya, ati ibyo ntibishoboka. Noneho ugasanga bwa buhanuzi bwaba ubwo bukomotse ku Mana isaba Yezu Kristu, twabigeje ko bivuze mu gitabo gitagatifu, bwaba n'ubuhanuzi bwagiye buvugira mu mitima y'abantu, ugasanga inzitizi zibaye kuvuga ngo ibi ngibyo ntabwo bishoboka, kubera ko mbega nyine ukabyihambiraho ukuba udashobora kurekura. Uyu muvandimwe wampamagaye tukavugana kuri iki kibazo cy'impunzi ziruka mu Buganda muri 1982, yarambwiye ati buriya buhanuzi bwabaye icyo muri 1982 gusa na bwa buhanuzi bwa Musenyeri Andrea Perotti. Ati igihe yabuvugiye avuga ati nyabune ni musaranganye, nyabune ni mureshye, nyabune ni mureke abana b'igihugu bose bagira uruhare rumwe ku ngoma. Ati iyo abari ku ngoma baza kumwumva, ntabwo rero byari kugenda uko byagenze. Aho turabyibuka Musenyeri Perode ntabwo yavuze wenyine, ni uko ibaruwa yari wenda yari ikomeye cyane. Musenyeri Bigirumwami yaravuze n'abandi bapadiri bakomeye baravuga icyo gihe, kandi bari mu nama nkuru z'ubwami, bagerageza kuvuga, bagerageza gusobanura ibintu, ariko abari ku ngoma bakavuga ati ntibishoboka. Ibiro bituganisha ku mpamvu ya kabiri ituma abantu bari ku ngoma banangira. Ituma banangira bakanakwakira ubutumwa bw'ubuhanuzi bw'Imana, ni uko baba batekereza ko mu bwiyemezi no mu kureba hafi, kuko akenshi bijyana no kutareba kure, baba batekereza ko ingoma yabo yamaze kubaka yafashe ntagishobora kuyihungabanya, bakese aho ngaho bari kuvuga iki? Mbese bakumva nta bakareba hirya bakareba hino bakabona bashikamye, bakabona ko nta muntu ushobora kubahangara, bakaza bavuga kose tuzakuraho tukice, ubundi ibindi bizakomeza bityo.
gutekereza rero ko ubwo buhanuzi atari bwo, ariko babyibwira kubera ko aho baba bari, aho ntibe baba bicayeho, nibyo baba batunze bibaziba ubwenge, bigatuma batabona ko iby'isi burya ari zunguruka, iby'isi bihora bihindagurika. Kutayibona rero bituma batekereza ko ibyabo bizahoraho iteka, mbese ibyabo bimeze nk'Imana, ibyabo bizahora byibuka, bidashobora guhinduka. Icyo nayo ikaba indi nzitizi ituma abafite ubuyobozi nyine akenshi banangira umutima. Icya gatatu ni ivuguruzanya ry'ubuhanuzi. Hari ubwo abahanuzi b'ukuri bavuga n'abanyabinyoma nabo bakavuga, abanyabinyoma bavuga bariya ni kuko umunyabinyoma avuga agamije guturisha umutima w'umunyagitugu cyangwa se ufite ubutegetsi cyangwa ufite icyarya abandi batagifite. Umunyakuri akavuga aburira, kuko bari kuba mu izina ry'Imana, akavuga aburira bene ibintu na bene ubutegetsi, arabwira ati nyamara nimureba nabi bizanye gutya na gutya. Noneho wa munyagitugu cyangwa se wa wundi uri ku butegetsi cyangwa wundi ufite ibintu wabyirunzeho, akumva wa wundi umunyakinyoma ari we ufite ukuri kuko ari ukuntu atuza umutima we. Ega ibi ngibi ni ibintu bisanzwe no mu nyigisho zisanzwe. Inyigisho zituza umutima ukakubwira ati rwose ugiye gukira, wowe uzabona ibi na biriya na biriya na biriya. Muri twe bigisamo inkingito ngo ni dopamine, hari ibyishimo bibyara mu kavuga utaho. Ntiwumva ahubwo uwo ni umuhanuzi w'ukuri, uwo nguwo ni uri kutubwira ibiri byo, noneho ukaryama ugasinzira kandi ukavuga uti rwose ibintu ni bizima. Inyigisho ikubwira ati nyabune nyamara n'umutima wereba ukuntu wahinduka ni iki, ikubuza amahoro igatuma udasinzira. Yagize Imana rero akumva ari inyigisho zivuguruzanya aratuza nyine akavuga ati ni. Impamvu ya kane ishobora gutuma umuntu atumva ubuhanuzi ni yo nyine abahanuzi b'ukuri bariho, hakaza n'abahanura b'inyoma. Ushobora kuvuga uti bose ni ababeshyi barihahira gusa, nta n'ukuri ku kibaho, nta muhanuzi w'ukuri kiriho. Cyane cyane nk'ibihe turimo ujya kubona ukuntu buri wese avumbutse nk'umuhanuzi, ubwo byabaye ngo n'umuhamagaro wati ngiye ndi umuhanuzi, ngiye ndi profeti, kandi akaba ari we ubwo ubyivugira ngiye ndi profeti. Iyo umuntu we yita ikintu n'ushaka witonde. Ngeze mbabwira wa wundi wa Musenyeri wari Buruseli, noneho ajya bakamubwira bati hano hari kominote rwose iri nk'umubikira ubonekerwa, aravuga ati ibyo bintu kereka ngeyo. Bafata urugendo agiye kugira ngo ahagere ubwe ibyo bintu abisobanukirwe. Noneho ahageze umubikira waje kumukingurira ambwira ati ariko se ati niko ati hano numvise ko hari umubikira ubonekerwa, urumva ni karidinali uri kubaza mwese ko hari umubikira ubonekerwa. Noneho arambwira ati se mwa eminansi, ni ukuvuga ngo ni jyewe rwose nyiricyubahiro. Ahita avuga ati yewe umva icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko atari byo, kuko ubundi niba wari ugiye kwivugira ngo ni jyewe ubonekerwa harimo ikibazo. Reka wenda hari abandi bamaze kuvuga ko niba wari ugenda ubyibwira ngo umunyakire ni jye ubonekerwa, umunyakire ni jye, iki ni iki ngiki, kiriya na kiriya, oya haba harimo ikibazo. Ibyo rero bishobora gutuma umuntu ngo atisubiraho ngo yihane, kubera ko aba ari kubona ko abantu bari kwiyitirira ubuhanuzi kubera inyungu zindi zitari za zindi z'ijambo ry'Imana. Kuko umuhanuzi nyawe ntashobora kuburana n'ibitotezo uburyo, kuko nyine ntabwo abavuga byanze bikunze icyo abene ingoma bashaka cyangwa se abari ku ngoma bashaka. Kuko umuhanuzi ngo aba ari uwo kuburi umuryango w'Imana, aba ari uwo kuburira umuryango w'Imana. Nicyo Imana yashyiriyeho umuhanuzi, ngushyizeho kugira ngo uburire umuryango wanjye. Nihagira uwo ubwira ko yakoze icyaha ntiyisubireho biramureba, ariko nihagira uwo ngutuma ngubwira kanaka yakoze ibibi ntubimubwire akabipfiramo, ni wowe muhanuzi uzayibazwa. Ubwo ni ubutumwa bw'umuhanuzi. Umuhanuzi nyakuri ntashobora guca ku ruhande ukuri ko k'umutima namumubwira ngo bivuge kugira ngo ukize abantu, ababishaka babyemere, abatabishaka nyine ubwo nyine birabareba. Navugaga rero ko abahanuzi muri Isirayeli bakunze kuvuka mu gihe
bita mu gihe cya krize, iyo habaga hari ibibazo cyane mu bijyanye n'ubwami, nibwo havutse hagiye kubuka abahanuzi muri Isirayeli. Barakomeza bajya mu buhungiro, bagarutse n'ubundi hatongera kubuka ibibazo, barongera havuka abandi bahanuzi. Kuvuga ngo abahanuzi akenshi Imana ibohereza iyo abantu bari mu kintu cy'amage, cy'ibibazo, cy'ihagarika mutima, cy'umutekano muke mu mutima, atari byanze bikunze mu by'intambara, igihe abantu mbese ubona babuze iyo berekera, igihe uwo bagomba guhungiraho ariyo baba bari guhunga, noneho Imana ikohereza abahanuzi bayo. Ikibazo rero cyo muri iyi si ni ikihe? Uko Imana yohereza abahanuzi bayo, haboneka n'abahanuzi b'ibwami. Ibi ni byo muri Isirayeli byabagaho. Abahanuzi bahanuriraga mu ngoro z'ibwami babaga ari abahanuzi batunzwe n'ubwo buhanuzi. Umuhanuzi nyakuri akaba ari hanze y'ingoro y'ubwami, akavuga nyine iby'Imana imutumye, mu gihe wa wundi utunzwe n'ubuhanuzi ibwami, birumvikana agomba kuvuga igishimisha nyine umwami, kugira ngo agumye kumwihera umugati, agumye kumwihera kubaho. Cyakora nawe akitwa umuhanuzi, n'ubwo bwose bamuhanura b'inyoma, ariko we ni cyahe no we nakaza akora. Na bino bihe muzaba mubona ko haba abahanuzi nk'abo ngabo b'ibwami n'abahanuzi bandi basanzwe nyine bahanuye ibisi. Umuhanuzi ni umuntu uvuga mu izina ry'Imana agamije kuburira abatuye iyi si kugira ngo bahinduke. Bivuga ngo avuga ubutumwa Imana yamuhaye. Ariko umuhanuzi ntabwo byanze bikunze atwarwa buroho kugira ngo ashobore kuvuga ubutumwa Imana yamuhaye. Umuhanuzi ashobora no gukoresha ubushishozi agendeye ku ijambo ry'Imana, akavuga ati ibihe by'uyu munsi bimeze bityo, nyamara muri mwitonde, bishobora kuzamera gutyo ejo cyangwa ejo bundi. Umuhanuzi kandi ashobora no gusoma ijambo ry'Imana akarisobanura, akarihuza n'ibihe, ufite amatwi yo kumva akumva ko ari ubuhanuzi, utayafite nyine wenda agatekereza ko ari uko hari uwo umuntu ari kuboneranira cyangwa ari kuvuga. Muri rusange, kugira ngo ushobore kunoza ikora ry'ubuhanuzi, bigusaba kwicara iruhande rwawe kibazo ariko iryo jambo ry'Imana ntacyo rimbwiye. Herode yakundaga kumva Yohani Batista, ariko kuva mu byaha bikamunanira, akumva ko ibyo avuga rwose ari byo. Herode ntabwo nubwo yari yarabaye igikurankoti igihe kirekire, umutimanama we warakoraga ku byo wamubwiraga ati nyamara ibintu nk'ibi n'ibi ugomba kubigenza gutya. Rero ubuhanuzi navuze nti iyo buri kuvugwa aho bubwira icyo gihe, harimo baba bari kumva ko ubwo buhanuzi bubareba. Nahereye kuri Bibiliya ya 82, mpera ku ziriya mpunzi zari mu Bugande zirukanwe zikaza mu Rwanda, mu gihe Bikira Mariya ari kuvugira ikibaho nyine buriya buhanuzi namaze kuba nabwiye mu kanya. Icyo gihe hagomba kuba hari abumva ko ubwo buhanuzi bubareba, cyangwa bakavuga ati wenda ukaba wakwita amatwi cyangwa bakamera inama ukayibuza, ariko nk'uwari ubirimo azi ko hari impunzi ziri mu mashyamba, azi ko hari bari kwitegura intambara, yabonye yaravugaga ati ntacyo bizadutwara, ariko yabaga bifite imvano. N'uyu munsi rero turi mu gihe hari abahanuzi benshi cyane bavuguruzanye, nk'uko nari babwiye mu kanya. Hari abavuga baburira, hakaba n'abavuga bashimagiza. Kimwe mu bimenyetso by'umuhanuzi nyine uhanura ibinyoma, nta na rimwe aburira, cyane cyane rimwe aburira abene ingoma, ahubwo avuga buri gihe yinjira mu murongo w'ibyo bashaka. Ikindi kandi ubwo buhanuzi waba umutunzi, bivuga ngo hari ukuntu aba atunzwe n'ab'iyo ngoma, cyangwa se atunzwe n'abamufasha gushimagiza iyo ngoma. Nibwo muzabona nyine abahanuzi nk'abo ngabo barakira cyane, bakira vuba kuko baba bashyigikiwe, uhagarikiwe n'ingwe nyine aravoma, abashyigikiwe kubera ko aba ari abo gukeza ingoma. Hakaba n'abahanuzi rero bandi bahanura ukuri, bavuga ukuri, muri rusange akenshi baratotezwa kubera ko baba bari kuvuga icyo ingoma idashaka.
kera kabaye nibwo bavuga ati nyamara disi burya muri twe harimo bahanuzi, ni uko tutabumvise. Kuki tutabumvise rero? Nyine kwikunda, udashaka kumva ijwi ry'Imana, kwihambira ku bintu, kwirinda gusangira n'abandi, ariko hakabaho no kuba nyine udashaka kumva Imana. Bibaho ko hariho abantu banangira umutima we imitima yabo bagasigara bakorera shitani aho kugira ngo bakorere Imana. Navuga nti ku bushake, kuko biriya ntimuzajye mubikinisha. Hari abantu baturira ibitambo shitani, hari abantu bagurisha roho yabo kwa shitani kugira ngo bashobore kugera ku butegetsi, bagere ku bukire, bagere ku byubahiro n'ibiki byose. Akaba ashobora kugurisha na roho ye, akaba ashobora no gutamba abana be, akaba ashobora no gutamba inshuti ze magara kugira ngo agere ku cyo yifuza, cyangwa se agume kuri bwa butegetsi. Babaho nabo abo gabo rero, abahanuzi b'ukuri bavuga batavuga ntacyo bibabwiye, kubera ko barangije kwirundura muri Sekibi, bumva ko igihe cyose azabaherekeza. Mugihe rero turimo dusoza uku kwezi kwa cyenda, ubwo turushaho kwisunga Marayika Mikayeli n'abandi bamarayika bakuru, ni wowe n'umwanya wo kuvanga nyamara ariya abantu babera Imana bashyiriweho kurinda iyi si, no kutwibutsa kugendera mu murongo wayo, kugendera mu murongo w'ibyiza. Dusabire by'umwihariko abantu bafite ingoma mu biganza byabo, kugira ngo bumve ko bari mu butumwa bw'Imana, bari mu butumwa bw'Imana. Noneho batege amatwi abahanuzi b'ukuri, ntibishinge abashobora kuboshya, kuko naho bagumya kuvugira mu matwi ibintu byiza, igihe cyageze gikomeye ntabwo babahanura b'inyuma bongera kubabona, barabura kuko byari bye bibatunze nyine. Nyamara undi uhanura iby'ukuri niwe ushobora kuvuga ati nyamara disi, reka twongere tuhanure ibindi bivuguruza ibyo. Niko byagenze mu bahanuzi bo muri Isirayeli, ndakuri uwo muhanuzi Ezekiyeli, Yeremiya, abantu bajyanywe n'Abayisirayeli mu minyago, bamaze kugera iyo ngiyo mu mahanga, batangira guhanura bavuga bati nimuhumure, dore Imana iracyabakunda. Nimuhumure, dore Imana iracyabakunda. Umuhanura w'inyuma we iyo byahindutse kuvuga ngo wawa, ariko nakubwiraga no no undi umuhanuzi w'ukuri, ijambo rye riba buri gihe rirahumuriza, rikaburira, ariko uko byakubwiraga rikuburira, wenda ugifite imbaraga, ubushobozi, ubutegetsi, ubutwari n'ibindi byose, n'imitungo n'ingabo n'ibiki, ni nako noneho bakuburira bati humura, naho ugeze ahangaha Imana iracyagukunda, kandi ukoze gutya na gutya Imana yakubabarira, kandi Imana yakwakira. Hari rero izo ngingo zombi, hari ukuburira hakaba no guhumuriza, kuko nta kindi kindi abagutezeho, ntabagutezeho kumutunga, ntabagutezeho icyo ashaka, nuko gusa umutima wawe n'ubwenge bwawe wagera mu mukiro Imana yateguye. Muhanura w'ibinyoma we aragushimagiza, byamara gukomera akaguha mbere mu kuguta mu nama, kubera ko icyari kimushishikaje ntabwo ari ubuhanuzi, ahubwo ni icyo wamuhaga. Kugira ngo nsoreze urugero rufatika rw'ibyo by'ubuhanuzi, kera habagaho abagabo babaga bafite abagore benshi, akaba afite umugore w'isezerano, umugore muzima yashatse akamubera nyina w'abana, wenda bagatangirana bakenyeye bakazamukana, akagenda ashaka abandi bagore bitewe n'icyiciro agezemo. Niba waturizaga mu giturage mu cyaro, ukagera mu mujyi uciriritse ugashaka undi mugore, wakwimukira i Kigali ugashaka umugore uhuye na Kigali gutyo, noneho bikagera ahantu wenda ukaza kurwara cyangwa ugakena. Iyo wa mukire yakenaga, barya abagore bandi bose bakurikiye uwa mbere bose baramutaga bakigendera, akagira ati agasubira kuri wa mugore wa mbere, yahagira undi akamwakira akavuga ati n'undi ninjye wagukunze, abandi bose barabahahana. Nk'uko rero uko umuhanuzi w'ukuri nawe akora, iyo utangiye gucika intege Imana mu gutuma yakubwira ngo oya humura ndacyagukunda, igihe agomba kumva ntiwumvise ariko uracyari umwana wanjye nshobora kugumana nawe. Noneho waba noneho uganukiye Imana nyine ukongera ugahabwa rya kuzo n'icyubahiro, ariko noneho ku buryo buciye bugufi kuko uri kumva ko utakibihawe n'imbaraga zawe kuko ubihawe n'Imana. Naho ba bandi bahanura ibinyoma bo rwose
iyo atagishobora kubona migati wamuhaga, ahubwo ashobora guhindura imvugo agasigara gutuka kandi imbere yarakogezaga, agahindura imvugo akaguhindura ruvumwa kandi imbere yarakogezaga. Rero birasaba ubushishozi. Ubuhanuzi bw'iki gihe nk'ubwo mu bihe byose buriya burimo bw'ukuri bwinshi, bukaba n'abahanura b'inyoma nabo batabuze. Birasaba ahubwo ko umukristo cyane cyane ariko umutegetsi yubura amaso akavuga ati hari kuvugwa ibi n'ibi igihuye n'ibyo ndimo njyewe, igihuye n'ibyo ndi gukora njyewe kino gihe ni ibihe, ese ni iki nahindukaho, ni iki nahindura aho kugira ngo ubuhanuzi ntibuzuzuzwe. Kuko nitwe bireba, iyo duhindutse niyo yatubwira ngo bamaze kwihana ab'i Ninive, ngo Imana nawe yihana ibibi yagiye kubakorera. Imana ntishobora kwihana, ariko ko nta n'ikibi bifite, ahubwo Imana iratuburira, kuko mu bibi dukora niho havumbukamo imivumo. Imana yari ikintu ikora ni uko wirinze gukora ikibi, ahubwo uhabwa imigisha, kuko bateze amatwi ijwi ryayo Imana ikaguha umugisha. Rero ngo Imana nyine iduhe umugisha, iwuhe abahanuzi b'ukuri, iwuhe nabo mu ijwi ry'abahanuzi bagahinduka. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, Amen.